Mu minsi ishize nakoze ikosa naryamanye n'umukozi wacu wo mu rugo. Umve ngo sha no kuryamana nawe ni nawe wanyendereje pe navuga ngo niwe wanyikuriyeho cyangwa se niwe wanshakaga. Urabizi ukuntu abagabo tworoshye umukobwa iyo agezeho kukwambarira ubusa akakwereka buri kimwe nta na hamwe agukinze. Akenshi abagabo tuba abanyantege nke. Umukobwa yarankuruye geraho kabisa kwihangana birananira. Ndavuga uti wa mukobwa we gihe wahereye ngiye kukurongora urumva. Nuko umukobwa twaje kuryamana turaryamana pe umva karahava. Ariko ubwo sinari nzi yuko uwo mukobwa anasambana na papa wanjye, ndetse papa wanjye yanamuteye inda. Bro, iwacu urabizi ukuntu tubayeho iwana nta nzara urabizi. Viye ni umupasiteri bose baramuzi, afite itorero ayoboye, ni umugabo abantu bose nyine bafata nk'icyitegererezo, ni umugabo abantu bose bazi uko akijijwe. Njye numva ngaranahanura, nanjye nakuze nzi yuko papa ari umurokorepe kuva kera, ari umukozi w'Imana. Ntabwo numvaga rero kujya atinyuka guca amama inyuma mu myaka agezemo ampurisi akaba yaryamana n'umukobwa nkuriye. Ubwo rero bino bintu byanteye ikibazo aho mariye kubimenya. Ubundi aho byatangiriye mbere na mbere njya kuryamana n'uriya mukobwa n'uriya mukozi wacu, ndabyibuka hari mu gitondo nakubwiye uriya mukobwa yaragiye umva anyibambazaho pe anyibambazaho na hariya ndi umugabo. Bwa mbere hari mu gitondo ubwo nari ngiye dushe, urabizi njye mba nibereye homu akazi kanjye ngakorera mu rugo ni kuri mudasobwa, ibintu byose biba byaroroshye, ushobora gukora wibereye iwawe bitewe n'akazi ukora. Njye mba ndi mu rugo Viye na Mary baba bagiye, noneho nkirirwana n'umukozi ba Petit Frere urabizi biga muri interne. Ndamukorera ejo bundi mu gitondo narabyutse njya muri dushe ndabanza nkoga nkanywa icyayi narangiza nkajya mu kazi. Hari mu gitondo ndabyuka njya muri dushe mvuye koga nikenyereye swim nje nsanga nyamukobwa ari mu buriri bwanjye ariko nsasira. Urumva njye naraje mpita mfungura ninjira kuko nzi ko nta muntu nasize mu cyumba cyanjye. Ninjiye nsanga umukobwa yaje mu cyumba cyanjye, naranikanze byatari ndamubaza kuri hano. Arambwira uti nagiraga ngo ngusasire, uti mu minsi ishize naje gukoropa hano nsanga ntabwo washashe mbona bisa nabi mpitamo ko nzaza ngusasira. Numva ni byiza ariko hari ikintu nabonye. Umukobwa yari yambaye hari agakanzu k'ubururu yari yambaye kagufiya wa muntu we kagufiya, nimvuga kagufi nyine wumve ko amabuno yose yari hanze gutyo yagumana ikibuno cyose kiri hanze pe ibipipi byose ndi kubibona. Rero nanjye urabizi tuzira kureba umukobwa naramurebye rwose ndi kureba ndi kurota mbona burya bwose gifite n'ibitayi byiza wa mbona burya bwose ni gifite n'ibitayi byiza. Ubwo umukobwa nta kariso yari yambaye, ibyo nkubwira ni ukuri bro. Ubwo ibipipi byose byari hanze ndabireba ndabibona ariko nihagararaho ntakubeshye pe nagize irari nkubwiye ngo ntacyo nagizeho naba nkubeshye kuko naragimba ndaho ngaho ku ruhande ntegereje karangiza gusasa umukobwa akajya yunama ubwo arimo nko gukurura nk'ishuka hirya akuna mu wundi agaheta umugongo imyanya yose ndangagitsina yose ikajya hanze umva kanagifite kininira. Nuko ndabibona nihagararaho umva rwose najye kumva numva nanjye umubiri utangiye guhinduka ndaho ariko nihagararaho ndavuga utebuya cyo mu mukozi wo mu rugo nta kindi dupanga umukobwa yarangije gusasa arasohoka bro. Nta kubeshya ibyangumye mu mutwe ndavuga uti umukobwa ni shyashya mu mutwe bingumamo nguma ntekereza ibintu nari ndi kureba ibibuno mva nyine binguma mu mutwe ariko ndabyirengagiza ibyo birarangira. Hashize iminsi ibiri sasa bwa kabiri undi munsi yanyibambajeho nari nicaye muri saro
nibereye mu kazi kuri mashini nyakora mbona umukobwa aje gukoropa ndamubwira se mbe mvuye hano gukoropa utihuye rwose aho ngaho sindi buhagere ikomereza ibyawe umukobwa aza yambaye yakanzu y'ubururu yaje kunsasira yambaye agira utya noneho urumva muri saruhara nabonaga neza nagiye kubona mbona umukobwa arunamye umva bro afite ikintu bita kuma arayifite rwose yarunamaga gutya byose bikajya hanze amabuni biki byose narabirebye ndavuga se umukobwa nakubeshye bwari ubwa kabiri naramwifuje ndavuga uti umukobwa uwamusaba kubanza nawe nshaka hari maze urabizi iyo umusore amaze kutangiye kugira irari atangira kumva ko banamushaka ndavuga utundi ubu ntanshaka akaba yabuze aho ampera nanze kugira ikintu umubwira yanabona agiye guhindukira nka ahita nijijisha nkareba muri mashini ubwo umukobwa yaraje arakoropa araza agira n'izi mpande yanjye akajya yunama hafi kumpuzaho ikibuno gutya cyafungutse hafi no kureba mu nda mbura uko mbigenza numva byagarukiye ku munwa narengiye kumubaza uti wanyemerera tukaryamana ukansaba icyo ushaka byagarukiye ku munwa ubwo si ubwa kabiri ubwa gatatu sasa kwihagarara wowe byarananiye nibwo twaryamanye ubwa gatatu kwihangana byarananiye ni naho umva yampaye ikizamini gikomeye kabisa mu buzima gikomeye bwa gatatu rero umukobwa anyibambazaho nari ndi muri salo ndi mu kazi n'ubundi ngiye kumva umukobwa arampamagara ati Dave ampamagara arihe mu cyumba cye arampamagara ampamagaye gatatu ndavuga uti ni ibiki arambwira uti waje ndakwinginze ngwino nkwereke ikintu mfasha nyabuna ngwino nkubufasha bose narahagurutse ndaza ngeze ku muryango w'icyumba numva ari mu cyumba arambwira uti injira nkureke ikintu mfasha nageze ngo wenda ni nka ridashaka kumanika akaba ashaka kumumanikira kuko wenda ndi muremure musumba nuko ninjira mu cyumba bro uzi nkinjira mu cyumba nasanze umukobwa aryamye ku gitanda akaguru kamwe kaririya kandi karirishya ari gukora iki ari gukora bya bintu bita ngo ni ugukuna ndabibona urumva nahise nikanga nsubira inyuma arambwira uti mva mbabaruze nkureka ikintu mfasha arambwira uti wambabariye ukankururira ko mbona neza neza byananiye kandi ko bino bintu mbikeneye cyane mfite umusore twenda kubana kandi umusore twenda kubana ko yambwiye ko tutabana nibura bitageze aha ngaha wamfashije gukurura yego ngo mukururire ntakubeshye nabaye mu nyantege nke kumuhakanira byarananiye nicara ku gitanda umukobwa ndatangira ndamukururira gusa nyine bibanza kungora ariko ndavuga uteka mbekore umva ukuguru kumwe ari ukundi hariya ubundi we afata gutya ku maguru ndafata ndatangira ndakurura umva bya kubikorwa turabizi natangira gukurura umukobwa akaba avugije induru mukobwa akavuze induru kandi mu buryo umva naramukururiye ndamukururira umukobwa nageze aho njyewe ubwanjye ceduka ntangiye gukora n'ibyo batansabye njyewe ubwanjye umukobwa ageze harambwira uti sha Dave uri umugome utuzi yuko ibyo bintu uri gukora biri kunshyukwisha urumva umukobwa atangira kwipfusha mbona indero irahindutse uburyo ari kundeba nyine birahindutse imivugire irahindutse umukobwa aribebeza koko umva nanjye narakirebye ndavuga uti sha uriyo kimeze aho sinabasha kugenda ubwo umukobwa byageze harambwira uti si nk'uko mana ubwo utumye mbishaka wampaye koko wanyemereye tukabikora kuna nabikumbuye mberuka nkiri iwacu mu cyaro bro urumva naramubwiye ute se kuko tubikore ubwo ngewe bitewe n'iminsi itatu yari imaze rero mubona nca mu maso nyiyereka numvaga nanamufitiye irari pe byanyaryo umukobwa yahise yeguka nta kindi ambwiye aranyegera atangira kunkorakora hahandi umukobwa akwisabira nawe ubwawe ukabibona yuko agufitiye irari pe
umukobwa yatangiye kunkorakora, arankorakora agira atya ankuramo imyenda. Amaze kunkuramo imyenda, nyine ankuramo umupira, agira utya amanura ipantaro, akuramo ibugi, byose nereka hariya, nsigara uko navutse. Uwo mwanya umukobwa yaciye bugufi aba aransomye, yego ku bintu. Umukobwa amakeya zitabaho narahabwa n'undi muntu wese, aransomagura akajya amara kunsoma ku bipipa, akaba arazamutse akaba aransomaguye ibinaru gutya mu ijosi, ninkubwira ngo yaragiye arankarisa anyima n'umwanya wo guhumeka. Ndagenda wese mera nk'umusazi, ndavuga uti uyu mukobwa ubanza yarandwaye pe. Umukobwa yarankarishije akajya nsomagura akagira utya akansoma no kumukoza amabere, ibaza ngiye nango numvaga ko abakobwa bo mu cyaro ibintu waba bizi, ariko umukobwa man bro. Kandi noneho wumva ukuntu ibyo bintu yari yabyiteguye. Uwo munsi njya kumukururira, nasanze umukobwa yogoshe, ewa nakidekoye kimeze neza, gisa neza, yogoshe ameze neza, yiteguye pe, cyasaga neza rwose. Nuko namugurura ese minota ingahe, ko ntani minota ngira ngo icumi na rimwe wapi. Ubwo umukobwa yaransumaguye neza, ngeze aho numva no guhumeka byananiye, akajya agira atya akayikarisa, mbega umukobwa wera, uzi si umukobwa, ni uwo mu cyaro. Ubwo ibyo byarabaye rero, hashize akanya umukobwa agira atya abashasha agatenge ku gitanda, amaje gusasa agatenge arambwiye ati ryama hano. Ndaryama nanjye nari nabaye nk'igicucu, ndaryama. Umaje kuryama umukobwa baraje njye hejuru ashaka kuyicaramo, ashatse kuyicaramo ngira impungenge, ndamubwira ese uragira ngo tumanukiraho. Nahise muhagarika gutya neza atangiye kuyicaramo, arambwira uti ese bitwaye iki ko ndi muzima ko meze nabi. Umukobwa rero ugukeneye bro, kumuhakanira biba bigoye, ariko uwo munsi nanamubwiye uti hoya, nta dukingirizo ugira. Arambwira uti ese nadukutunga ntukuye njye nsambana, ntambwiye uti kantuzane mu cyumba cyanjye. Uwo munsi narahagurutse genda nirukanka, ubwo nanjye ifemba rimereye nabi, ndirukanka no mu cyumba ndadushaka nigura igitanda ngirane, kubw'amahirwe nkagwaho kamwe ndakazana ndakambara. Ndamubwira uti ntago nakurongoreraho, ubuse nkuteye inda. Arambwira uti sha utusunda w'umwana wo gusama, nuko yambwiye. Ariko naravuze uti hoya, narikingiye umukobwa turaryamana, urumva turaryamana, ibintu bigenda neza, bigenda uko ntabitekerezaga. Ntavuga se abantu baryoshye gutya babaho, nyine amurira udutendo ntarabona. Nuko byaje kurangira rero umukobwa turangije kuryamana, ndavuga uti rero nk'umukobwa wanshimishije utya, mbizi ko ari umukozi, ntago namureka gutya. Nagize gutya nkora muri ya pantaro yanjye, nkuramo ikofi, hari arimo kashe kuko harashize nk'icyumweru mvuye kubikuza, nari mfite amafaranga mu ntoki menshi, nafashe 50,000. Ndamubwira uti sister akira nawe ugura agafanta, niba unywa n'akabyeri ukanywe kubera yuko uranyemeje pe bro. Wari umunsi wa mbere, umukobwa yarishimye nanjye ndishima, ndanatungurwa cyane pe. Ndavuga umukobwa ryoshye bigeze aha, ndavuga uti ni ukumubona asa nabi muri bya byenda byari naho ubundi ameze neza. Ibyo byararangiye ndagendera nsubira mu kazi, noneho nkora akazi neza. Nawe urabizi iyo warongoye wumva umeze neza, mbese ndagenda mera neza pe. Naragiye nkora akazi uwo munsi, umunsi unangendekera neza, bwira nishimye. Noneho icyo gihe bwari ubwa mbere, hashize iminsi ibiri nakumbuye wa mukobwa mbura amahoro, urabizi nta basheri nigirira, naramukumbuye mbura amahoro. Uriya mukobwa yari afite ikintu bita, navuga robine, navuga ikiyaga, yari afite ikintu bita ikiyaga giteye ubwoba kidakama. Naramukumbuye hahandi nawe uramukanye nka wirirwana, bigeze isangaye kwihangana birananira. Umukobwa sinzi ukuntu yaje nzaniye icyayi, mba musabye yuko twakicara tugasangira. Nari nsigara namureba nkabona ni mwiza pe,
kubera icyo nabonye umukobwa byarangiye twongeye gukoranaho bro uwo munsi namurunguriye mu ntebe n'icyayi yanzaniye sinanakimuye kuko twagiye kubirangiza cyahororombye uwo munsi twatangiye gukoranaho umukobwa we rwose bari tayari we kandi yirukira mu ipantaro ahita yikuramo ahitamira umukobwa yaragiye arantegura kabisa birangira turyamaniye mu ntebe ikindi uwo munsi twaryamaniyeho pe twabikoreyeho ndamubwira uti akira aya mafaranga ugura ikinini udasama arambwira uti ibyo rwose mbabizi icyo gihe yarambwiye none icyo gihe byarabaye birarangira ariko mwumva ni amahano nk'umwana wa pasiteri nkajya mvuga utuse papa nabyerekwa noneho ntibazanca mu muryango ibyo ariko sinabitindaho birarangira hashize iminsi nk'itatu ngira ngo urumva twari duhararanye hari nimugoroba tugiye kuryama urumva mama yaryamye papa yaryamye nanjye naryamye nagiye kumva numva umuntu arakomanze ku cyumba ndavuga ninde arakomanga ntiyavuga mfunguye nsanga ni wa mukobwa arambwira uti ndagukumbuye waretse nka kuraza bro byarangiye turaranye iryo joro nabwo turara hasi hejuru hasi hejuru twaragiye turahararana pe hashize iminsi mike umukobwa yaje kumbwira yuko atwite arambwira tuzi yuko ntwite ndamubwira se ko naguhaga amafaranga kuki utamwaga ikinini umva twe tumaze hafi nk'ukwezi arambwira uti rero narabyibagiwe uti uwo munsi turarana narabyibagiwe uti none ndatwite ubwo nagize impungenge ndavuga uti no mu rugo barantima pe baranca mu muryango ariko ndavuga uti ntabwo nabibahisha ni ababyeyi bangiye ngomba kubibabwira naragiye nicaza vie umugabo ku mugabo papa ndamubwira uti nateye inda umukobwa w'abandi mbwira papa uti kandi mfite akazi uyu mwana aracyari muto ntabwo numva nshaka yuko nyine azerera inda ibiki ndamubwira uti ngiye kumushaka tube turi kubana basi azabyara afite umuntu umwitaho nuko nabwiye papa ndamubwira uti ndashaka kuba mvuye hano mu rugo ngiye kubana n'uyu mukobwa tubyare ahari hari n'igihe tuzaba dusigaye tunakundana hari n'igihe urukundo rwaziramo nkahita murongora nkamwigirira umugore cyangwa kuko numvaga n'ubundi aryoshye nubwo atari mwiza ku isura navuga guti n'ubundi ni umugore mwiza papa yarambwiye uti hoya mwana wanjye uti hoya yego wamuteye inda ariko wamuteye inda mudakundana ndavuga uti yego ute se uramukunda ndavuga ntabwo mukunda pe ariko ntabwo natera undi muntu ngo muterane papa yarambwiye uti hoya wishaka umugore udakunda wihubuka uzaba ushaka witonze uracyari muto papa yarambujije arambwira uti urajya gushakana n'uyu mukobwa w'umukozi kubera iki wategereje ko hari ahandi bagore hari abandi bagore beza bari ku rwego rwawe atari nk'uyu arambwira uti ahubwo uyu mukobwa reka tumwohereze iwawe ntabwo yabyarira hano ahubwo twebwe tujye tumwitaho tujye tumumenyera buri kimwe ndavuga uti wa mugani papa buriya nyine arabona ko byazamo ikibazo twabikoze gutyo umukobwa ndamuganiriza ndamubwira uti rero nashakaga kugushyira mu rugo ariko nabonye naba mpubutse reka ubugiye iwanyu tuzajye tukwitaho umukobwa yaravuze utuke ntari bireka mbe ndetse ntakinyihutisha ndacyafite imbaraga mpure n'andi mezi nk'abiri wenda nzagende mfite n'amafaranga ubwo yanze kugenda arategereza muri iyo minsi tukajya tunaryamana numvaga ari nk'umugore wanjye gusa urumva papa arambwira uti mwana wanjye uratusebeje ariko nta kundi ukoze amahano ariko nta kundi uri uwacu nta kibazo ubwo indi imaze kugira ngo kambyite nk'amezi atatu cyangwa ane umukobwa yaje kujya iwabo aravuga uti nizere ko mutazantererana twamuhaye n'amafaranga ndanamuherekeza mvuga uti ni umugore wanjye agiye kumbyarira umwana njye rwose numvaga nshaka no kumwitaho cyane yagiye iwabo agenda ajyanye amafaranga nyine urumva iwabo bamubwiye nabi ariko wabona tumuha amafaranga afashe iwabo bakavuga uti kubera ntabwo yabyaranye n'imbwa ejo bundi nibwo urumva
kuva yagenda hashize winda igize amezi arindwi niko yambwiye. Ejo bundi urumva njye njya mumenyera udufaranga, papa nawe akambwira uti mwana wanjye humura ndamumenye kuko papa ni umukire urabizi, papa akambwira uti ntukagire urwo umuha amafaranga ngenda mu nda nzajya mumenyera buri kimwe. Ubwo nanjye rimwe naba namuvugishije nkaba namuhereza izo senkani, ariko nkumva ko nta kibazo papa amwitaho. Ejo bundi nibwo uriya mukobwa yambwiye ibintu ndumirwa. Ejo bundi nagiye kubona mbona arampamagaye arira afite agahinda, ndavuga se wabaye iki? Arambwira ati rero igihe kirageze ko nkubwiza ukuri, ntabwo ibi bintu nakomeza kubihisha birananiye. Ndavuga uti ni ibiki se kandi? Yarambwiye uti umbabarire kuba narakubeshye, ntabwo iyi nda ari iyawe. Numva nari maze no kwiyumvamo umwana, nari maze kwiyumvamo ko ngiye kuba umupapa, numva nkunze n'umwana. Ndamubwira warambeshye. Arambwira uti inda ni ya papa wawe, none ahubwo ndumirwa. Numva ibyo ambwiye byo biteye ubwoba. Arambwira uti inda ni ya papa wawe yanyemereye kuzajya ampa 300,000 buri kwezi kugira ngo mubikire ibanga, sinzagira umuntu mbibwira kugira ngo nemere no kujya iwacu. Uti ni nawe wansabye ko nashaka uburyo njye gushyiraho iyi nda bikaba nk'aho ari iyawe, ari wowe wantinda, ariko wowe naje kuryamana nawe ntwite. Bro, akibimbwira narumiwe. Ndavuga iki? Papa wanjye uriya mugabo twubaha twese dutinya yaguteye inda? Pasiteri, apotre abantu bose bubaha, yaciye inyuma mama aryamana nawe? Arambwira uti rwose pe iyi nda ni ya papa wawe. Uti none hashize amezi abiri atarongera kunyoherereza amafaranga. Uti kare nibwo namuhamagaraga ambwira ngo ari mu materaniro ne kumutesha umutwe. Uti nyuma avuye mu materaniro turavugana ambwira nabi. Arambwira ngo ubundi ngo kukindi ikigoryi, nyine ambwira ibyo papa yamubwiye. Ubwo papa ngo aramubwiraga ngo gucyura ikigoryi, ngo wagiye gutwita ureba he, nyine amubwira ngo ibintu byinshi cyane bibi. Umukobwa arambwira uti rero papa we yaranshutse agira ngo ntahe nazabyarira aho ngaho utari ko aho bigeze. Ngiye kumuteza abantu mbibwire ku itorero. Uti ubundi umwana wanjye agomba no kuzamenya se wa nyawe, nta mpamvu yo kumubeshya. Uti ngomba no kubibwira mama wawe vuba ngaha akamenya amabi ye. Umukobwa narumiwe gusa nabuze n'icyo mubwira. Nahise mubaza ukeneye iki kugira ngo ibyo yari akeneye mbimugurire, aba mpaye akanya ntekereza. Yambwiye ibyo yari akeneye mwoherereza amafaranga. Ndicara ndatekereza ndavuga papa gute yankora ibintu nk'ibi ngibi? Papa wanjye umbyara gute yanteza umukobwa ngo aze turyamane kugira ngo bankire hinda? Numva ndababaye, numva ndababaye pe, numva ndababaye. Iyo papa nabimbwira akambwira uti mwana wanjye nakoze amakosa, basi byishyireho byitirirwe wowe, ariko ntarinze kuryamana n'umukobwa waryamanye na papa. Muri make twasangiye umugore umwe. Narabyumvisha agahinda karanyica ndavuga uti ibi bintu rero n'ubundi bizatinda bimenyekane, kandi mama wanjye nabimenye. Ko nabimenye sinanabimubwire azandakarira. Ngira ndi gutekereza nkavuga nti rero ibi bintu ngiye kubibwira mama, tubiganireho nka famiye turebe icyo twabikorera. N'ubundi mama w'umwana n'umugabo we, mama agomba kubyakira. Niko ngiye ndi kubitekereza. Rero ngiye ndumva nabibwira mama, mama akabiganiriza papa, cyane ko ngiye papa yambeshye ubu ngubu kwiyunga nawe bizagorana. Ubundi babanze babiganire uba ari ikibazo cy'uriya mukobwa bamufashe, noneho bafatanyije kuko nakeka mama atakanga papa kubera ibyo ngibyo. Ariko nanjye nta mpamvu yo kugira ngo nirwe nzi ngo ni papa w'umwana, nirirwe niyitira papa w'umwana kandi mbizi ko ntari we. Bro, byambabaje pe. Niyo mpamvu nahise mvuga uti kanze mbikubwire numve nawe icyo bitekereza. Uwo ari we ibintu wakomeza ukabibika, mbabarira umbwire. Umuntu atera inda mana igushyireho, ryamane n'umugore waryamanye na papa? Narababaye cyane pe, narababaye. Ndavuga se papa ni pasiteri nyabaki?